ever a skateboard, you're even more sweated. And I went, what is that? Wolves, they could use wolves. And I hate kids. And I will say, but the high. And you run and I will, Namatan, Muru. And I was young, we knew Jos. Nakro, the other high, I call Winniaman, I cannot change that. I couldn't still do it. I cannot wait. Now, my way. I was a cookies. I was running away. I didn't pay a cook. Now, I said, now we are on my way. I said, you can't make it in our county. There are no games back to Chris. Here we are going to even to Charlie. Then you have to turn it down. Ari kutwara inshuti n'umuryango ari iwabo ari iwacu twese twaba inshuti twabaye nk'abavandimwe cyane twari n'abagenzi basanzwe tukiri bato iyo nkiga muri yunivesiti Butare hagati ya 1995 na 1999 twari abanyeshuri batafite ubushobozi. Iyo najyaga i Bujumbura ngiye mu by'amashuri cyangwa mu miryango nashikaga kwa Christophe yari afite ubushobozi akora atararongora ari utwakira mu nzu y'abagabo wenyine n'umuseribati twakira akaturaza umara ukwezi umaze amezi abiri ugasubira ku ishuri byose ari we bikora. Yari umuntu mwiza cyane. Kenshi nagiye muri cyane cy'amashuri nashikaga niwabo bari hafi ariko akenshi gushikira ibyo niwabo babasura ariko ntarabi mu bwiza aho yaba namara kwezi amasezi abiri igihe nshakiye nkasura ku ishuri ari we usiporutari usigira ngo ba Claude barabizi abana bari bataravuka ariko yari umuntu utwakira twese aza kuherekeza ababyeyi be uko twabibuze ariko nawe aza kugira ibibazo nk'uko n'abarundi bose bazi ariko nyine imana itegura ibyayo iyo bamwe bagize ibibazo abandi biratungana natwe twari tubatunganye iwacu dushobora kubakira turabakira tunagerageza ibishoboka byose n'ubu tubigerageza ibishoboka byose twabaga turi kumwe ikibazo nagiraga twabaga turi kumwe ikibazo nagiraga twabaga turi kumwe twari tubanye neza cyane rero mu isi bo baramuzi umwana mwiza yabaga ari kumwe n'abantu bose mu butike abantu bose bari bamuzi bamukunda ibyo bahagusangaga barisanzwe cyane ko yaranze kukayageza cyane. Ubwo rero ikindi navuga gikomeye cyane ni ukuntu yari abajemo n'abana be n'amatama umuntu wagira wahaga agaciro cyane umuryango iyo abaga afite ikibazo byarangazaga ko mu gihe ntabwo yashobora kugikemura igo ntatubara kandi araba iyo yabaga afite ikibazo cyane cy'urugo n'amadamu na jese y'urugo ntigomba kwemvika abana igo nta buri gihe akabakoresha inama akabaho bemeje ikintu kumva kirafatika niyo yazaga kubwira yambwiraga ntitwemeje na igoro na igoro na mama akabibwira bene wabo bari hanze ariko ubona ko yahaye agaciro umuryango inama ntabagira rero nka arno igoro cyane cyane bakuru mama niyo musigaye mu mwanya inama yabakoreshaga muzikomeze na mama zikomeze n'abatoya banyu nibamara kwitegereza ugatoya mujye mubagisha inama ntiwicare ngo ntukubwire mama mukuru ntiwicare ngo ntukubwire mama mukuru mujye inama nk'uko papa yabahaye iyi cyose urikomerezaho mujye inama mu muryango ufatanye ibyemezo mubyemereze hamwe mujye inama kabisa nicyo twatugejeho inama twebwe n'abandi ariko ntakibanje ihari nk'uko papa yabikoranye kugira ngo rero ugarukiriza aha tumuherekeze neza yari umuntu mwiza iyi nama yabasigiye muzikomeze
yakoreragamo nabyo icyo nakoreragamo byari hafi na hafi
kuburyo twataha saa sita twagaruka nimugoroba nyuma saa sita nimugoroba tugafata amabisi tugitaha twarabororekeje cyane cyane na muramu we sebye saza wa mama arimo inshuti yanjye cyane nawe atashoboye kuza ariko nawe yavuze ati estashe mwebwe famiye muri aho mwebwe muri aho ndebe icyo mukora mumwerekeze imibonano yacu rero jazz nesto ntabwo twayivuga ngo turangize yego turababaye twarababaye mu gice cy'ababaye ariko ntabwo nari kureka kuza kuberekeza mu mushiki wanjye nka nesto nawo akazi kugira ngo mbone uruhushya rwa ryari rukomeye kuko twakoraga buri munsi kugeza ku cyumweru nakoraga n'ejo narakoze kugeza muri saa munani nafashe imodoka ndaza kugira ngo nshobore guherekeza resitora naje naniwe birakunduza ku iriyo ariko mu by'ukuri ndishimye igihe kuri uyu munsi kubona naje kuhagera kugira ngo mberekeze umushyitsi wawe imana rero iguheruka igashyira yamukunze kuturusha umwisubije tukomeze twihangane kandi mama no komera komere n'abana no wowe ubaye mukuru umenye abarumuna bawe bashiki bawe na twebwe turahari icyo muzasabaho n'ibitekerezo wafasha ibyo dufite tuzabikora kuko nesitoro na hamwe mwese mu muryango mwiza kandi tuzakomeza tubazirikane dukomeze murakoze cyane ni iki sinashima mama kuko umutuku wa kera mama yamuha ni watatu iyo ni wasaba sasa mie njo nilifika hapa wengine wa ndugu zetu wote hawakupata jinsi ya kukuya na kuchanga na hii ya COVID mukuru wa mama Arno akaba amukurikira ubwa karindwi siye kwa kusema mi nafika hapa juu wakaka zetu hawana jinsi ya kukuya juu ya hivi ya korona avuze yuko basanze bo bari kuza ariko ntibyashobotse kubera iki kiza cya korona atazi kusema mengi juu baba Arno alikuwa saa vile kaka akukuwa saa vile hata mukwe ngo nta byinshi bavuga bikomeye ngo kubera yuko papa Arno naile education pasiteri mubandanye ngo kuri iyo education abo bana jumi naona batoto yuko jenetike ko ndabona abo bana bari jenetike juu kuna wengine muzazi uko hari abandi babyeyi kama naona iko maisha inakuwa nguvu, anatupaga, anatupa tu vyote, anaenda, anaacha watoto. Me, mdogo yangu, Mungu ambariki, azidi kulea watoto yake. Amina. Uko Mariamu ndi babyeyi yebishikiye ibintu bigakomera, araheza gata abana, hanyuma umwe wese agafata inzira yiwe. Ariko we arabinezereye, arishimye cyane kubona yuko yagumanye n'abana yiwe kandi akabahindura urugo. Sikujipresente mie jina yangu Mkunga, sikujua Marie-Claire. Naishi Kamanyola, Kongo, karibu ya Bugarama, Kichangu. Jina yangu Mkunga, sikujua Marie-Claire. Itwa sikujua Marie-Claire Mkunga, akaba avuye Kamanyola. Sawa. Murakoze cyane. Murakoze. Turashima Imana ku bibuze umunsi ukomeye cyane ku muryango umuryango agarutse kuva kera njya kubamenya nakoranye na mushiki wa Nesoro twakoranye kuva mu 89 turi inshuti gushyika uyu munsi
ubuze munyana yumva sirivana uze sirivana yumva munyana nesto twaramenye ko yarwaye ariko bidafashe igihe kinini mu kwezi kwa kane niho yatanguye kutubwira ko arwaye ashimira cyane umuryango wamubaye hafi icyo gihe yaragiye kwa muganga yivuza nyuma mu nyuma niho yasubira akamuhamagara akambwira ati badusubiye kuko baramva ameze nabi ariko icyo gihe yari yivuje ashimira cyane abantu bamubaye hafi uruhande niho rero muri iyi minsi yaheze yahamagara akambwira ati njyana njyana mba ameze nabi ntugere ntangorane mukomeze mu bikore mujye kwa muganga tukavugana kuri telefone iminsi yose kuwa gatandatu turavugana kuko yari afise randevu yo kwa muganga ku wa mbere kuwa gatandatu tuvuganye arambwira ndamubwiye none ga mese wumva umeze gute nje kukuraba wumva nkenewe ntibatwiye ati ati jeni uva meze neza nta kibazo nta kibazo ndakomeye turabibona nawe none mama nayo mabe famiye mabe cy'uko turabikora nta kibazo ndatekana niyo ndatekana ko nari ndindiriye iyo randevu yo ku wa mbere hanyuma kwa mungu mbona mesaje ya Sivana oya kwa mungu naramuhamagaye samedi mu ijoro cyane ngomba kubabaza nyine batuje kwa muganga nyine bimeze ndabura umuntu anyitaba usanga bari hafi yiwe samedi rero nirigwaho nzi ngo ku wa mbere nzomubaza uko byagenze niho dimanche ndabona mesaje ya Sivana yanditse ijambo rimwe gusa nesitora arapfuye byonyine narakangutse cyane kuko nari ngendereye ko tuvugana ku wa mbere ambwira uko byagenze ku muganga ndakanguka gushyiraho nandikira Sivana ngiye siri ngiri iki ntabyo kwandika twari tubifitaniye ko namwe siri ngiri iki asubiranye ishuri ijambo rimwe ngo rien urugo ibikurikiraho byagiye biba kuwa mbere tubanza tudufashanya n'abantu dufashanya n'umuryango wemwe tukora ibyo dushoboye nesitori yari musaza wanjye nesitori sinumvingene ntuvuga ibya nesitori n'ibya famiye yiwe gusa imana imwakire ubwami bwayo kandi muhire urugero idashira twongera dukomeze n'umuryango usigaye imana izodushoboza imana izodufasha urakoze mama no ndamufata nka mukuru wanjye duhunze aranshaka aho undi araza kundeba umugabo na aje hano atuzanira umugabo mu rugo nesitori namufata nka muto y'umugabo wanjye aho yashyiye nari naho nesitori yarakara yabwira mu rugo abana bose bakaba bamuhoranije bene data sindababeshye ufite ikibazo murugo arahamagara nesitori akandemesha akandemesha n'amagambo ati bizarangira yahakoreye tubwiye tumugabo rero kumukerekeza hafi yiwe kubera biragoye nibaza ko twakubwira ko byabatsamo umuntu wamuhamagaye ambwira ko byabaye tubwira ati ishimwe na mwiza kuri sida
Santos, Babalao, aina mazina, bakunda kumwita inshuti ze. Ubu bitewe n'ukuntu yari ameze, yari umuntu uri sharp, ufite imbaraga, witanga cyane. Agira neza ari bo bagenda kare. Ngo ukore neza ukayisanga imbere. Ishapo mubona hano papa yari umuntu ukunda kwambara ishapo ababanye nawe barabizi nayiguze hashizemo iminsi itatu ndayambara kuko yari umuntu wumva ko uha agaciro abana biwe akumva yuko ibyiza ari byo twari dufite ntabwo ari nka babandi bije nati iki n'iki ngo oya yakunda iyo yasohokaga ahantu yarambwiraga iyi shapo nabaye nk'umuntu uyiretse niko ndamuzi yari amaze iminsi ayambara ubwo urumva nyine kuba ndayifise hano kumwe nawe kuba mfise iri shapo hano binyibutsa byinshi ntabwo ari uko ari ubusitari basi byabikunda byari gukunda basi kuko papa yari umuntu ukunda ubunyobwa yabyari gukunda basi umuntu yari ukamupfunyikira mu mufuka ahari aho azajya nakanguka azasange bwa bunyobwa yakundaga akomeze kumera neza gusa nyine icyo namubwira yari ibyaye kandi uko turi famiye tuzakomeza gushyira hamwe dushyigikirane urwo rukundo tuzahora tukwibukira kuri byinshi dufite byinshi byo kuvuga ariko nta kundi aho ugiye uruhukire mu mahoro
nkuko wakomeje uriya mupfakazi w'inahindi turasenze kugira ngo natwongere dusubizemo ibyiringiro ngo dusubizemo imbaraga ndetse ukomeze uri hagati yacu tuvana tugenda urugendo ukomeze uruturindiremo tugeze amahoro turagushimye mu izina rya Yesu zituzuye amen. Kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa ariko uyu ubora nomara kwambikwa kutabora n'uyu upfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha warupfuwe kunesha kwawe kurihe warupfuwe uruhori rwawe rurihe Bibiri ivuga yeruye ikavuga neza yuko hari imibiri yo mu isi ariyo uyu nguyu twambaye munda ibiri y'uburyo iwita uyu nguyu twambaye iwita ihema ikavuga yuko ugenda usaza iteka byose iyo ubonye ihema umenya yuko ari ikintu kiri temporary ni ikintu kiza kiraba ariko kitafite igihe kirekire
Bibiliya uyu mubiri twambaye iwita ingando ari byo ihema. Iyo ubonye ihema umenya neza yuko ari ikintu kitazarama cyangwa kitazaramba aho hantu, ko ari ikintu kiba ari kigiye gitoya. Iyi mibiri yacu yo mu isi rero irasaza. Inyama n'amaraso n'amagufwa birasaza bigasubiraho byavuye cyangwa bigasubira mu butaka. Ariko ntabwo umuntu ajya abaho atagira umubiri. Iyo wambuwe wambikwa undi mubiri. Uwo mubiri wundi rero ngo nawo ufite ubwiza bwawo. Uwo mwisi ufite ubwiza bwawo nk'uko tubibona, ngo ariko n'undi tuzambikwa nawo ufite ubwiza bwawo. Uyu nguyu wo mwisi ugomba gupfa, ugomba kuvaho. Haleluya. Rero twe gutinya, twe gukuka umutima. Ntagiye na kimwe umuntu wacu w'imbere cyangwa se uwo twita roho azaba hatagira umubiri. Najya mu ijuru afite uwazambara, naha ngaha mu isi afite undi yambaye uyu nguyu wo mu isi. Tugiriwe ubuntu rero, tugiriwe umugisha wo kuba twese duhari, kandi tukaba tugiye kubika uyu mubiri w'umuvandimwe wacu Nestor. Mwemerere dusenge Imana. Umubiri Mwami Imana yacu, reka ugubwe neza, reka uruhukire mu mahoro. Turasenga twebwe dusigaye kugira ngo twuzuze imbaraga ngo twucyane n'amarangamutima, ahubwo dukomere mu buntu no mu mbaraga za Yesu. Turagushimiye mu izina rya Yesu dusenge twizeye. Amen. Reka twegere mu butaka uko wahoze n'umwuka yawutanze. Ibiri twereka neza yuko umubiri wacu uzasubira ngo mu mukungugu, kuko ariho wavuye, ngo ari ku mwuka we, ngo agasubira ku Mana, kuko ngo ari Imana yawutanze. Ntabwo umuvandimwe wacu ari hano, wari kumwe n'Imana. Haleluya. Wari kumwe n'Imana. Ariko kubera icyubahiro Uwiteka Imana yahaye umuntu, ndetse agaha n'umubiri we, turi hano kugira ngo tubashe kubika uyu mubiri aha ngaha ahabigenewe. Kandi uko nyine tugiye gukora, tugiye gusengera imva urugo rwacu. Nyine dusenge. Mu izina ikomeye ryawe Yesu, turagushimiye kuko uri umwami kandi ukaba uri umutware uganje. Tugushimiye umubiri wa Nestor, dore tuwubitse muri iyi mva mu izina rya Yesu. Turavuga neza mu gihe cy'imperuka ko abantu bose bazumva impanda yawe ngo uzaba ugarutse. Turasenga kugira ngo Nestor nawe azabashe kumva iyo mpanda, maze mu bazazuka bakazimana nawe nawe azaba ari kumwe nawe. Dukuyeho mu izina rya Yesu ijambo ryose ribi ryavuzwe kuri iyi mva mu izina rya Yesu. Imihango mibi yose turayishenye mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imigambi y'umwanzi Satani turayishenye mu izina rya Yesu. Iyi mva twitwikirije amaraso y'umukiza wacu Yesu Kristo. Reka uyu mubiri urindwe, reka umwuka we urindirwe, Mwami Imana zikugeze igihe ubwo abera bose bazumva ijwi ryawe, maze bakakwitaho bakimana nawe mu bwami bwawe. Turagushimiye kuri Imana igira neza, tugusubije ikuzo, tugusubije icyubahiro mu izina ry'Umwami n'Umukiza wacu Yesu. Dusenze kandi twizeye. Amen.
Yesu Kristo Marika Murinzi Urindi Yumva Ndazi ko ubugingo bwe burinzwe nawe ariko urindi yumva urinda abazimu n'abadayimoni mu izina rya Yesu. N'abandi dukurikiyeho Nestor,
kuruhuka amahoro y'Imana tuzokwama tukwibukira kugwa neza ku rukundo ku mutima mwiza wamanye Imana ikwakira mu bwami bwayo dusize umubabaro ariko n'ishaka ry'Imana uruhuka amahoro y'Imana kandi turizera yuko umunsi w'imperuka tuzosubira kandi kubonana tari nizera ko umunsi umwe tuzosubira kubonana muri iyi si y'abazima ariko Imana yabishatse ukundi ntawihaririza iruhuka amahoro hama ndagukunda Daniel Charlene Nestor, mon petit frère, urazi ko twakurikirana kuva tukiri bato twamye twumvikana twamye tushira hamwe none Imana irakunduhaye ariko nishaka ry'Imana twese niyo tuja Petit frère, urazi urukundo nagukunda, uruhuka amahoro, abana bawe, sinzobata, igihe nzoba nkiri ku isi, Imana ikwakire. Grand Nestor, ndashimira Imana kuba yarakumpaye comme grand frère. Kwakuranye Imana irusheho kubahwa rwose igikuru nuko wagiye uyemanze nayo izokwakira mu bayo twe dusigaye inyuma rero ijambo n'iryarindi nyene nzokubahiriza iragi ryawe ryiza usigiye umutima w'umunezero n'urukundo sizodeukirwa kugumana iragi ryawe usize nzokomana ndajyo nitaho ku bisigisigi byawe urakoze kuba twarakuranye Imana ikwakire mu bayo byose ndabivuze ku izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen ingo kandi ni jambo tuzagushikizwa n'umukuru w'umuryango ariko murabizi yuko ijambo ritagiramo umwuka wera ni ijambo rishobora kugira icyo gihubatse ni nacyo gituma rero imbere ya byose twagomba dusabe pasiteri atukundire abyakuruke aze aturagize Imana nakomeje kwihangana kuva mu gitondo ni ibyiciro byinshi twanyuzemo natekereza yuko iki ngiki ari ikiciro cya nyuma nyamara nanone kandi dushima Imana kuba itubashishije kuba twabasha kukigeramo reka duciye bugufi hanyuma dushime Imana Data wa twese uri mu ijuru izina ryawe nirikomeze rihimbazwe
n'uyu mwanya turacyaguha ikuzo turacyaguha icyubahiro tugushimira imirimo wakoze muri kino cyumweru cyose wabanye natwe ndetse wabanye natwe kuva mu gitondo muri gahunda zose twanyuzemo tugushimiye ko tugeze no muri kino cyiciro nacyo turasenze kugira ngo nacyo ugihe umugisha amagambo twumvira hano aba ari amagambo atwubaka buri kimwe cyose kiri bukorerwe hano kibe kidusubizamo intege mu bugingo mwami imana yacu rero tugusubije ikuzo n'icyubahiro aho uri bukoreshe bose ukomeze ubaho umugisha mu izina rya yesu dusenze twizeye amen yari umugabo yubatse afite urugo n'umuryango twagomba dusabe umupfasoni asize nyina w'ibondo nawe atambuke agere hano abashikirize ijambo ryiwe madamu turabingize muhaguruke murakoze nasaba abana banjye bihangane gato bazibahagarare ngaha gato gusa hari ababo dushaka gushimira muri aka kanya by'umwihariko kudushyigikira imana ibahungisha kandi izaje iherezo ryiza amen ubu n'umuryango wanjye tumaze imyaka itandatu hano mu rwanda muri iyo myaka itandatu twaje tubona umengo tuzi iyo tugiye ariko imana yabanye natwe iratuyobora tuyobora neza nk'imana turaza twashikiye ku muryango wa gutera imabure sishoboye kumuhagurutsa ndamwubaha cyane uriya muntu ushinga nawe na madamu iwiwe yitwa Butera Asuma imyaka tumaze hano mu Rwanda twageze mu rugo iwabo batwakira neza umva n'abakozi b'Imana pe batwakiriye nta kwitotomba ntaki twahabaye igihe kitari gito ibaze umuryango nk'uyu amezi atandatu bene data ntibyoroshe badufashe neza imana ibaha umugisha ntacyo mfite nubaha ariko imana yo mu ijoro irafite icyo yabateguriye aba ari isabahemba nicyo naringiye kuvuga imana yo mu ijoro ibane namwe kandi ibagire neza ubu ni Jansere wanjye avuye muri Congo nawe yaraje kunshigikira samu rakoze gusa abana babona ni byiza cyane rero ko ashimye kandi akabateretse nabo yibarutse muri kano kanya rero twagomba mudukundire kandi umukuru w'umuryango nawe Pasteur Claude bagezi babanyi bo mu isi Manirambona Nestor subiye kandi kubashimira bivuye ku mutima iki gikorwa cy'iteka mwadufashije kugira dushobore guhambana iteka inshuti yacu ni ukuri igikorwa nk'iki murabizi neza ko atamuntu yokicishoboza bisaba inshuti n'abagenzi bahaguruka bagashyiramo inguvu kugira ngo gikorwe gisaba ibyiyumviro gisaba uburyo gushyigikirana muri byose na cyane cyane umuryango utari hafi byari bigoye twaragize ibibazo byinshi tubize mu ndumane uru rukundo mwatweretse na twebwe tuzobibereke nkaba subiye kandi kubashikiriza ijambo ndabibabwira yuko uyu munsi ni umunsi wo gukaraba ariko tugiriye ko no guca ku mazi guca ku mazi ni kugira ngo turekure umuryango ibibondo bisubire ku ishuri mama wabo nawe asubire mu bikorwa bya misi yose kuko ubuzima burabandanya
hama murabona yuko asize umuryango munini nukuri nkuko mwabikoze muzo shishikare kudufasha mwebwe na cyane cyane muri hafi turi kure gatoyi muzo shishikare gushigikira kujya mu fakazi murabizi ko bigoye uzoheza gigwa kahaca agasiga agapi azobagize neza muzo dufashe rero kubaremesha muri ibi bihe bikurikirana nibyo binini cyane kuko avuye umugabo hasigara igihengeri kinini ya cyane nukuri muzoba mugize neza kuko nibyoroshye hama turabashikirije umubira numugigwa iwacu tugira mu Burundi kandi ngandazi ko mutari bake no mu isi ya Burundi umubira rero iwacu bavuga yuko ari mwe mwawizaniye abatashoboye kuwushikana turaza kubereka ukuntu babikora hari nabo kumbure batayi babyitegekanije kubera umugigwa inoni bawumenyereye turashaka kubabwira nimero ya telefone bashobora kuzobikoramo ari ejo hari ijya ejo ni 50 78 32 49 79 abaza kubona ko baza kubikora baraza kutubwira tubasubiriremo yanditse ko izina rya Munyana Chantal rero tukaba dusubiye kubakengurukira kubona mwigoye murata imirimo yanyu n'ibikorwa byanyu bya misi yose muraza kudushyigikira kugira ngo tuheze iki gikorwa gikomeye cy'iteka twazindukanye tukaba tubashimiye tubasabiye umugisha ku Mana muzohore mukora uko ibyo mudukoreye muzobikorere n'abandi murakoze cyane wowe utajya gutererana bakwizeye baravuze ngo nta wakwizeye ngo uzigira korwa n'isoni dushize uyu muryango maboko yawe ukomeze ubere umubyeyi ukomeze uhagarare mu cyuho ukomeze ubabe hafi nk'uko n'ubundi usanzwe waba hafi tugushimiye inshuti tugushimiye abavandimwe tugushimiye natwe twese yuko uri Imana turi hafi ukomeze dushoze urukundo rwawe rukomeze rubatwikire binyuze hagati muri twe turakwereka rero buri muntu wese witanze agakandagira hano kuri uyu munsi reka muhe umugisha tugiye gutandukana ugendane natwe buri wese umugeze mu icumbi ry'amahoro mu izina rya Yesu tsinze twizeye amen twigishe mana yacu kuba ari misi yacu kugira ngo dutunge imitima y'ubwenge utuwe kuba masiteka duhore twiteguye kugeza ku ruryamusi w'amahoro